Biragoye kuba wavuga umwaka wa 2019 mu muziki utavuze Kenya Trap cyangwa Trap muri rusange. Mbere yuko ino njyana yigarurira imitima y'abanyarwanda, hip hop mu duce twayo dutandukanye yagiye izana impinduka nubwo zitabashije kugera kure kugeza ubwo Trap yigaragaje. Muhaye ikaze kuri screen umwanya tugiye kurebera hamwe impinduka zagaragaye muri hip hop nyarwanda, twibanda cyane cyane kuri Trap. Hip hop kimwe n'izindi njyana irakurikazana impinduka ndetse igira n'ubwoko bwinshi butandukanye. Ibi twagiye tubibona nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho itsinda nka Migos ryazamuye uburemere bw'injyana ya Trap kugeza ubwo indirimbo yabo Bad and Bougie yaje kuyobora urutonde rw'indirimbo 100 zikunzwe rukorwa n'ikinyamakuru Billboard. Nubwo abahanzi bamwe bakiriye injyana mu mikorere yabo, bamwe mu bafatwa nk'ibyitegererezo ntibayakiriye neza. I don't know who created it, if it was Future or Migos, but all them niggas sound the same. Nyuma, iyi njyana yarakuze ndetse yigarurira imitima y'abakunzi b'umuziki ku isi hose, kugeza ubwo na bamwe mu bahanzi bakomeye nka Eminem baje kuyikoraho. Mu Rwanda, impinduka muri hip hop zagiye zigaragara, haba kuva muri old school ujya muri new school, gukora hip hop mu buryo bwayo butandukanye yewe ndetse n'ubuganisha kuri trap. Aha abaraperi nka Riderman, Bulldog n'abandi bagiye bagaragaza impinduka n'udushya muri hip hop yabo. Aba producer nka First Boy bakoze indirimbo nyinshi zigana kuri trap. Izi zarimo indirimbo nka Everyday ya Aime Bluestone ari kumwe na Bulldog. Imitima yacu baby irakundana, yowe mukobwa mbona tuzibanira. Ntacyo waza umbwira ya Ama G The Black ndetse n'izindi nyinshi. Kugeza muri 2016, abatunganya umuziki bazwi nk'aba producers bagerageje kuzana uburyo bushya muri hip hop bufitanye isano na trap cyangwa se trap muri rusange. Gusa kuzamuka k'ubwo buryo ntikwahiriwe nyuma y'uko abahanzi babukoragaho batabukomezaga, ahubwo bahitaga bisubirira mu zindi njyana nka Afrobeat n'izindi abanyarwanda bazi. Nyuma y'umwaka, trap yongeye kumvikana mu isura nshya. Indirimbo nka Tabati zasakaye ku mbuga nkoranyambaga. Muri uwo mwaka wa 2017, abahanzi bakoraga trap bari benshi nubwo batari bagakurikiranwa mu Rwanda hose. Green Fairy Music itari uruhinja mu muziki niyo yari ifite abahanzi bazwiho gukora injyana ya trap by'umwihariko Kenya Trap. Abo barimo Bushari, B-Trey, McTain na POG. Yari inafite abakora hip hop kandi barimo Prime wari usanzwe azwiho ubuhanga mu kurapa mu Cyongereza, Ice Nova n'abandi. Mu bikorwa byayo bitandukanye birimo ibitaramo bya I Am Hip Hop n'ibindi bitaramo bagiye batumirwamo, abasore bakorera umuziki muri Green Fairy Music batangiye kunagwaho ijisho na bamwe mu bakurikiranira hafi umuziki w'abakizamuka muri hip hop ndetse trap mu buryo bwayo bugezweho itangira kubagaruka mu mitwe. Mu ntangiriro z'umwaka wa 2018, Bushari yashyize hanze album ye ya mbere yise Nyiramubande, itunganywa na producer Dr. Nganji muri Green Fairy Music. Iyi yasohotseho indirimbo 12 zirimo na Tabati yari yarashyize hanze muri 2017, maze ahita anashyira hanze video yayo mu mezi yakurikiyeho. Nyuma yaho, mu murongo ngenderwaho wa Green Fairy, abahanzi nka McTain na Ice Nova bashyize hanze ama album mu mezi y'ukwa gatatu n'ukwa gatandatu. B-Trey nyuma y'indirimbo nk'Iryamukuru, Ceceka n'izindi yagiye afatanyamo n'abandi bahanzi, nawe yashyize hanze album yise Nyamirambo isohoka indirimbo zakunzwe zirimo Hama Hamwe n'izindi. Muri icyo gihe abahanzi bakoranaga hafi na Green Fairy nabo bakoraga trap. Itsinda nka District rigizwe n'abasore Native 28, Triple K na Lil Slum waje guhindura amazina akitwa Slum Drip ndetse akava no muri iri tsinda, bakoze indirimbo zakunzwe n'abakurikiranaga trap icyo gihe. Izo zarimo Nkahagarika,
birenze n'izindi. Producers uzwi nka Dizzo Last. Wanakoze zimwe mu ndirimbo ziri kuri album Nyamirambo ya Beatray. Yashyize hanze indirimbo ebyiri zirimo Ballin', yafatanyijemo na Prime na Beatray, ndetse n'iyo yise 2-5 yafatanyijemo na Slum Drip, Bushari na Beatray. Izi ndirimbo zaje gukundwa n'abatari bake mu bari bamaze kumenya trap na Kenya trap muri rusange. Ibi byatumye nyuma aza no gushyira hanze ikitwa Extended Playlist mu rurimi rw'Icyongereza, ari naho yaje indirimbo Tikizo yafatanyijemo na Bushari ikaza kubica muri 2019. Tikizo, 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 Tikizo Radiant Away, Tikizo, Tikizo, Tikizo. Dizzo Last yakomeje gukorana n'aba basore mu ndirimbo Nk'Ubukire n'izindi. Nubwo abahanzi bakoraga trap by'umwihariko Kenya trap batari bakagera mu gihugu cyose, indirimbo zabo zisakara ku mbuga nkoranyambaga gusa, ntizicishwe ku maradiyo n'amateleviziyo umunsi ku munsi, ndetse abaraperi bakuru bagakomeza kuyobora hip hop. Ntibyatumye trap by'umwihariko Kenya trap icika intege, ahubwo abayikora bakomeje kwiyongera, ndetse Green Fairy kaza umurego haba mu bihangano ndetse n'ibitaramo bya IAM Hip Hop n'ibindi bitandukanye. Bamwe mu bahanzi bakuru bari batangiye no kubamenya. Ku itariki 2 z'ukwezi kwa 11, 2018, umuhanzi Bushari afatanyije na bagenzi be Slum Drip na Beatray bashyize hanze indirimbo Ni Twebwe, maze indirimbo ikwira igihugu cyose. Iyi ndirimbo yakinguye imiryango myinshi kuri aba basore ndetse no kuri trap na Kenya trap muri rusange. Iyi ndirimbo kandi yatumye abayikunze basubiza amaso inyuma bajya gushaka indirimbo za mbere z'aba basore n'izindi zisa nazo. Aba basore nabo ntibahagaze na busa. Mu mwaka wakurikiyeho, Bushari nyuma y'indirimbo zitandukanye yagiye akorana n'abandi yahise ashyira hanze album ya kabiri yise Ku Gasima, ari nayo yajeho indirimbo Kenya trap n'ibizi n'izindi. Beatray nawe ashyira hanze album ya kabiri yise 2040, ndetse na Slum Drip ashyira hanze indirimbo ye wenyine yise Dhurma. Ibi byose byateye abakoraga trap imbaraga nyinshi n'umuvuduko Kenya trap movement igira idarapo. Ibitaramo bikomeye by'umwaka wa 2019 byaranzwe no kwishimirwa kwa Kenya trap, ndetse mu gitaramo kizwi nk'igisoza umwaka East African Party, aba basore hatitawe ku gufungwaho kwa Bushari na Slum, ntawashidikanyije ko bashimishije abitabiriye kugeza no ku bahanzi bakuru ba hip hop. Kuri ubu trap ni injyana nini cyane irimo abahanzi benshi batandukanye. Green Fairy Music ubwayo ntihagarikiye kuri Bushari, Slum na Beatray, kuko n'abandi bahanzi bayo nka Ice Nova washyize hanze nawe ubuvanganzi igice cya kabiri bakomeje umurego. Green Fairy kandi yaje no gusinyisha abandi bahanzi bashya batandukanye barimo Road B n'itsinda Antique Dust rigizwe n'abasore batatu, Mufasta, Ngara na Nelly West, bamaze kwemeza benshi ko bihariye. Ibi byaturutse kuri album bashyize hanze bise Exit, iriho indirimbo nka XY niyo bise Ibare zabiciye mu bakunda trap music. Ibare, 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 Ibare. Dizzo Last ugikorana hafi na Green Fairy yakomeje kugenda ashyira hanze indirimbo afatanyijemo n'abandi bahanzi barimo Trizy 96 n'abandi babarizwa mu nzu itunganya umuziki ye Ratio Music. Mu gutera imbere kwa trap mu Rwanda haje amatsinda menshi agiye atandukanye akora ino njyana nka High Vibes igizwe na producer Edvis, OG Kenz n'abandi. Mu gukura kwayo kandi trap mu Rwanda ifite abatunganya umuziki benshi bamaze kumenyekana kandi bayizobereyemo. Nyuma ya Nganji na Dizzo Last hamenyekanye Elvis, Native 28, Bailey, Scott, Zedi n'abandi. Mu gukora kwa trap n'abayikora kandi impinduka mu mashusho y'indirimbo zigenda zigera ku yindi ntera. Kuri ubu ntawashidikanya ko abatunganya amashusho y'indirimbo mu ruziga rw'umuziki w'abahanzi bashya bamaze kwigaragaza ku buryo bukomeye. Kuva ku bakorera amashusho aba bahanzi bakora trap nka Climax Visuals, Sami and Sinta n'abandi, kugeza kuri Easy Cuts n'itsinda rye, bigenda bigaragara ko ikorwa ry'amashusho rigenda rizana isura nshya n'ubuhanga bugaragarira buri wese. Abenshi mu bakurikirana umuziki bafite amatsiko y'umwaka dutangiye
uko zagendekera hip hop iterambere ryayo n'udushya tuzagaragara bitewe n'abahanzi bamaze kuza mu ruhando rwa muzika by'umwihariko trap impinduka zatangiye kugaragara nko kuva muri Green Ferry kwa Beatray bikekwa ko ari kubarizwa muri Ratio Music gusa benshi biteze ibyiza iyi njyana ndetse n'abahanzi bayo bashya tuzakomeza kubigarukaho mu biganiro byacu by'ubutaha mu gice cya muzika kora subscribe kuri channel yacu kugira ngo ibindi bice nka politiki sport cyangwa ibukamana tujye tukumenyesha ko byahageze ubu icyo ukora ni ugucana screen gusa peace.